ndabakunda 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 n'umubyeyi wabacunguwe wibuke kuri wa musaraba o Yezu akunda Mubyeyi w'umuremyi, mubyeyi w'umukiza, mubyeyi wa Kiliziya, mubyeyi wa Yezu Kristo aragira ati Ndabakunda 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 n'umubyeyi wabacunguwe wibuke kuri wa musaraba o Yezu akunda Mubyeyi utagira inenge, isugi ya nyagasani, utigeze uhinyuka, akwiye kukumva aragira ati ndabakunda n'umubyeyi wabacunguwe wibuke kuri wa musaraba o Yezu akunda yarabambaye Mubikira usumba bose, mubikira witonda, akwiriye kubahwa, akwiye gusingizwa, aragira ati ndabakunda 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 n'umubyeyi wabacunguwe wibuke kuri wa musaraba o Yezu akunda abamarayika abasokuruza abahanuzi n'intumwa ababereye umwamikazi aragira ati ndabakunda ndabakunda
umugeni wa roho w'Imana asendereye inema yitorewe na rugira imugiro wa nyirigira aragira Abakunda